Isomo rya 91 mu gitabo Umdatul Fiqh cya Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah rikaba n'isomo rya gatatu mu miryango y'izungura. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ishimwe kuzana ibisingizo byiza bikwiye Allah subhanahu wa ta'ala amahoro n'imigisha bisakare ku ntumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallama nabiwe n'abasangira ngendo be n'abazakomeza kugira ikirenge mu cyabo kuzageza ku munsi w'imperuka. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira muri abo ngabo. Bavandimwe, dukomeje n'amasomo yo gusobanura igitabo cyacu cya Umdatul Fiqh cya Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, aho dukomereje muri aya masomo y'izungura. Ubushize twarebeye hamwe abazungura, byaba ari ku ruhande rw'igitsina gabo iwe no ku ruhande rw'igitsina gore, bityo uyu munsi biiznillah turi buze gukomeza. Ariko nk'uko twabivuze mu isomo ry'ubushize, nuko iyo umuntu agiye kwinjira mu miryango y'izungura by'umwihariko agiye kugera mu gihe agenera buri bantu imitungo, ahangaha ni ngombwa ko hari ibyo agomba gukomeza gusasira isomo rye kugira ngo ribashe gufatika neza kandi abashe no kurizirikana. No muri ibyo ngibyo nk'ibyo twavuze ko hari aya zizungura. Izi ngizi ni ngombwa kuri wa wundi wese ushaka kwiga izungura koko, ko izi aya agomba kuzifata mu mutwe akazisobanukirwa kugira ngo bimworohere kugena no guharira imigabane buri bantu bitewe n'icyiciro barimo, kubera ko aya zarabisobanuye. Izi aya ni aya eshatu nizo zitomoye cyane zigena n'imigabane zigaragara zose muri surati Nisa, aya yusikumullahu fi awladikum, hanyuma na aya walakum nisfu ma taraka azwajukum, hanyuma na aya yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Izi aya eshatu nizo aya zizungura mu bijyanye na mirathi. Nizi aya zasesenguye izungura ku buryo umuntu kugira ngo abashe kwiga izungura ibingibi bimusaba kubanza gufata izi aya kandi bikanamworohereza gufata kuzungura. Ni aya 11 na aya 12 hamwe na aya ya nyuma ariyo 176 muri surati Nisa. Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala muri izi aya aratangira avuga ati yusikumullahu fi awladikum lidhakar mithlu hadhil unthayn. Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala arababurira akanabategeka akanabaha n'umurongo mugomba kugenderaho fi awladikum mu bana banyu igihe bagiye kuzungura muri babandi bose babazungura. Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala yakoresheje abana hano igihe bagiye kubazungura kubera ko ari byo byitwa ngo ni ghalib, kubera ko inshuro nyinshi iyo umuntu agiye gupfa cyangwa se apfuye azungurwa n'abana, ariko ntago bivuze ko abana ari bo bonyine bazungurwa cyangwa se ko aya mahame n'uyu murongo ugomba kugenderwaho igihe habonetse abana gusa. Hoya, ahubwo ni igihe cyose umuntu apfuye agiye kuzungurwa abana bavuzwe, kubera ko aribwo bwiganze bw'abazungura, naho n'abandi bose bazungura nyagasani uyu murage cyangwa se n'iyi mpanuro n'iri tegeko n'iri teka yaciye rishingiye kuzungura buri wese abagomba kuryubahiriza kandi no rigenderaho. Nyagasani ati rero yusikumullahu fi awladikum lidhakari mithlu hadhil unthayn. Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala arababurira akanabategeka akanabacira iteka ry'izungura. Nizi aya zamanutse ubwo nk'uko bigaragara muri hadithi ya Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma, ubwo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yazirwaga n'umudamu wa Sa'd ibn Abi Rabi'. Umudamu wa Sa'd ibn Abi Rabi' yaje aregera intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam amubwira ati ya Rasulallah, Sa'di aritabye yitabye Imana ari kumwe namwe mu rugamba rwa Uhdi, hanyuma asize abana b'abakobwa babiri, ariko umuvandimwe we ari we se wabo bana yatwaye imitungo yose, kandi abana ntago babasha gushyingirwa keretse bafite imitungo. Ni ukuvuga ngo kugira ngo babone umugabo mu buryo bwihuse nuko basabwa kuba bafite imitungo. Hanyuma intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam nibwo yamubwiye ati Imana iribuze guca iteka. Hanyuma nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala
amaje kumanura izi aya intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam itumaho ko hajya kubwirwa umudamu wa Sa'd ibn Abi Rabi' akabwirwa ko afite kimwe cy'umunani mu mitungo ya Saadi hanyuma abakobwa be bakagira ibiri bya gatatu hanyuma ibisigaye bihabwe se wabo iryo teka abari na mpamvu yo kumanuka kwizi aya نجسنا الله سبحانه وتعالى يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين نجسنا الله سبحانه وتعالى أرتش إتكا بجبر يوم جنبك جبنا إميتونغو نيزونغور موزونغوز أبا نبانيو للذكر مثل حظ الأنثيين كو أو مهونغو أزاجها بقى إمي جبنا إبري y'umukobwa umuhungu ajya ahabwa imigabane ibiri y'umukobwa bityo umuhungu ajya kuba kabiri umukobwa mu bijyanye n'izungura n'imigabane y'ibyo bagiye guhabwa ibi suko ubuyisilamu bwarutanishije cyangwa se bwahuguje umukobwa ahubwo nuko ubuyisilamu bwarebye buri wese bukamuha ukuri kwe kubera ko mbere yaho ngaho ubusanzwe mu mateka n'amategeko yagengaga isi hirya no hino nuko ubusanzwe hazunguraga umwana w'umuhungu gusa cyangwa se umuntu akazungurwa na base wabo cyangwa se na base hanyuma abana ntibagire icyo babona mu buryo butandukanye hirya no hino naho mubarabuho hazunguraga umwana w'umuhungu na n'igitsina gabo nicyo cyazunguraga umukobwa ntagire icyabona hanyuma ubuyisilamu mu ntangiriro z'ubuyisilamu nanone ubuyisilamu bwazunguzaga abana cyangwa se abana nibo bazunguraga hanyuma ababyeyi bo bagahabwa umurage hanyuma ubuyisilamu nyagasani ahangaha amanura aha buri wese ukuri kwe anganisha umuhungu n'umukobwa mu bijyanye n'izungura we n'abavandimwe we n'ababyeyi nyagasani abagira abangana bose ko bagomba kuzungura kandi bakaba bafite ukuri kungana mu izungura hanyuma hagatandukana ku byo bari buze guhabwa bitewe n'inshingano zitandukanye nyagasani yagize kamere cyangwa se kamere ndemano y'abantu mu bijyanye n'inshingano buri wese afata inshingano z'umuhungu muri isilamu ntabwo ari zo z'umukobwa no muri kamere mu nshingano z'umuhungu si zo z'umukobwa ni nayo mpamvu umuhungu afata byinshi si uko ubuyisilamu bwasuzuguje umugore ahubwo ni uko ubuyisilamu bwaringanyije abantu cyangwa se bwageze ubutabera mu bantu ufite inshingano nyinshi ahabwa byinshi kugira ngo abashe kuzubahiriza n'ufite inshingano nkeya ahabwa bikeya kubera ko inshingano ze zingana n'ibyo ngibyo ese ntureba ko umwana w'umuhungu afata uwo mutungo w'izungura n'uw'umukobwa agafata wa mutungo hanyuma umwana w'umukobwa wa mutungo akawukoresha nabi yawukoresha nabi akagaruka kwa musaza we kandi musaza we akamwakira na yombi mu gihe bitandukanye iyo umwana w'umuhungu afashe umutungo nabi adashobora gutinyuka kujya kwa mushiki we aramutse anagiyeyo ari mushiki we yamunyega n'isi yamunyega n'umuryango wa muveba na buri wese yamubonamo nk'umwana udashobotse cyangwa se byitwa ngo ni ikibwa cyangwa se nta bwenge afite kubera ko yaba yarafashe ibyo yarangiza agaruka kwa musaza we mu gihe umukobwa aramutse we agarutse kwa musaza we niyo baba barafashe ibingana kuri ya mategeko atajyanye n'idini ya Islam aba yahuguje muri icyo gihe umwana w'umuhungu aramutse agarutse ya abimaze wa mukobwa akagaruka kuri musaza we ahangaha atanamufashije amategeko ashobora no guhindukira akanamuhana cyangwa se akamutegeka akamufasha mu gihe nta tegeko ryamufasha uyu mwana w'umuhungu aramutse agiye ku mukobwa iyi kamere muntu imana yaremanye umuntu niyo ituma ubuyisilamu bugendera umwana w'umuhungu byinshi kubera ko inshingano zizaba ari nyinshi hanyuma n'intambara y'ubuzima no guhangana no kubaho no gutera n'iterambere n'ibindi byose ibingibi ubuyisilamu bwabigennye cyangwa se kamere yagennye ko umugabo ariwe uzahura n'ibikomeye kurusha iby'umukobwa kubera ko ejo mu gitondo ku bubasha bw'imana uwo mukobwa aba azashyingirwa ahandi ya mitungo imufasha kutangiza ubuzima bw'ishyingirwa ariko ntabwo ariyo yubaka urugo rwe kandi niyo yaba ntayafite ahangaha ntabwo ibyo ngibyo bimubuza gushyingirwa ariko utabanje kwitegereza aya mategeko n'iyi kamere muntu na buno ubuzima burambye n'ibindi byinshi cyane tutavuze ahangaha ntago amenya ukuri k'ubuyisilamu n'ubutabera bw'ubuyisilamu mwiringanyiza n'igabano ry'imitungo by'umwihariko iyi ngiyi ishingiye kwizungura nyagasani akavuga ati fa in kunna nisaa'an fawqa ithnataini falahunna thulutha ma taraka aravuga ati abana b'abakobwa nibaramuka babaye babiri kuzamura
نمرمكابا يبابيري كزامورا فلهن ثلثا ما ترك بجي بحبغا ببيري بجاغتا تو بجمتونغ واسزغا نمبجي bajye bahabwa bibiri bya gatatu by'umutungo wasizwe n'umubyeyi ntago ndibuze kwinjira mu ngero cyane ndaza kuzinjiramo dutangiye kubagabanya cyangwa se mu masomo ari imbere kuko tuzadufite umwanya uhagije wo gutanga ingero ariko ahangaha turasobanura izi aya kugira ngo umuntu azumve hanyuma yinjire mu isomo afite amakuru kuri iyi migabane hanyuma narangiza bize kumworohera no kujya amenya aho tuvuze ngo uyu ahabwe ibi ajya amenya ngo Qur'ani yavuze iki ahita agaruka asubiza inyuma ubwonko kuri ya Qur'ani noza aya abashe kumenya icyo uyu muntu agiye guhabwa bityo abana b'abakobwa iyo babaye babiri kuzamura abangaba bahabwa bibiri bya gatatu by'umutungo Allah aravuga ngo wa in kanat wahidata falaha nisf ati naramuka nanone kandi umwana w'umukobwa ari umwe no kuvuga ngo umubyeyi apfuye agasiga umwana w'umukobwa umwe faraha nisfu ajya afata kimwe cya kabiri cy'umutungo ababyeyi basize ajya afata kimwe cya kabiri cy'umutungo ababyeyi basize aravuga ngo wali abawayhi likulli wahidin minhum as-sudus n'ababyeyi babiri ababyeyi babiri papa na mama likulli wahidin minhum as-sudus buri umwe muri bombi ajya afata kimwe cya gatandatu mimma taraka in kana lahu walad mu byasizwe n'umwana igihe uwo mwana wabo nawe yari afite umwana ni ukuvuga ngo umuntu aramutse apfuye agapfa yari afite umwana ariko asize n'ababyeyi yari afite abana ariko asize n'ababyeyi icyo gihe ababyeyi buri mubyeyi abona kimwe cya gatandatu mu mitungo y'umwana buri mubyeyi abona kimwe cya gatandatu mu mitungo y'umwana hanyuma abana bakagaruka kuri ya mibare gabane twavuze hejuru kuri ya migabane twavuze hejuru niyo ababyeyi baturu basubiramo twavuze ko buri wese abona kimwe cya gatandatu ko buri wese abona kimwe cya gatandatu igihe wapfuye yari afite abana aravuga ati فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث noneho niba uyu nguyu upfuye uyu nguyu upfuye agiye kuzungurwa n'ababyeyi agiye kuzungurwa n'ababyeyi فإن لم يكن له ولد ntabana yarafite bamuzungura ariko agiye kuzungurwa ورثه أبواه agiye kuzungurwa n'ababyeyi be babiri intumwa nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati fali ummihi thuluth icyo gihe muri icyo gihe umubyeyi mama w'umudamu ajye ahabwa kimwe cya gatatu cy'umutungo uyu mwana yari afite ni ukuvuga ngo umwana aramutse apfuye atari urugero atari yabyara hanyuma agapfa asize umutungo icyo gihe nyina afata kimwe cya gatatu cy'umutungo icyo gihe nyina afata kimwe cya gatatu cy'umutungo uyu mwana ashobora kuba yarashatse cyangwa se atarashaka ikingenzi iyo nta mwana asize yaba umuhungu cyangwa umukobwa icyo gihe nyina afata kimwe cya gatatu cy'umutungo mbere yuko turenga ahangaha ndagira ngo mvuge ngo umwana muri Islam ni umwana twita direct umwana ugukomokamo cyangwa se umwana ukomoka mu mwana wawe ni ukuvuga ngo muri Islam umwana n'umwana ubyara wa wundi ugukomokamo weho cyangwa se umwuzukuru wawe ari we ukomoka mu mwana wawe cyangwa umwuzukuruza ari we ukomoka mu mwuzukuru wawe cyangwa se n'ubuvivi uko byazamuka kose abo bose bitwa abana iyo uw'imbere ye abuze icyo gihe uw'inyuma araza agafata umwanya wari uw'imbere ni ukuvuga ngo umuntu aramutse apfuye nta mwana afite nta mwuzukuru afite nta mwuzukuruza afite ariko afite ubuvivi icyo gihe bwa buvivi buraza bukaza bukagera imbere bugafata umwanya w'umwana kubera ko nabwo bufatwa nk'umwana muri Islam ni nk'uko nguko umuntu apfuye adafite umwana ariko afite umwuzukuru icyo gihe wa mwuzukuru araza akicara mu ntebe y'umwana kubera ko umwana adahari n'umwuzukuru afata umwanya w'umwana igihe umwana adahari ahangaha ibyo ngibyo niko uw'Islam bwabigennye bityo tuvuze ngo akaba nta mwana asize byumvikane ko iyo nta mwana asize nta n'umwuzukuru afite kubera ko aramutse afite umwuzukuru wa mwuzukuru yaza agafata umwanya w'umwana bityo bikitwa ko asize umwana hanyuma babandi bakajya muri cya cyiciro kindi nk'uko twabivuze tuzanakomeza kubisobanura amategeko ari imbere
nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus, naramuka asize abavandimwe noneho arapfuye ntabana asize ariko yarafite abavandimwe, abavandimwe bo avukana babari abavandimwe kwa se na nyina cyangwa se abavandimwe kwa se bahuje se gusa cyangwa se abavandimwe bahuje nyina, icyo gihe iyo asize abavandimwe fali ummihi sudus nyina afata kimwe cya gatandatu, nyina afata kimwe cya gatandatu hanyuma abavandimwe nabo bakazungura ibisigaye bigahabwa se. Angaha ntago ndimo kuvuga ibyo ayitavuze kubera ko tuzabireba imbere, ariko ndimo ndagira ngo uri wese amenye ngo aya zavuze iki hanyuma nibitsura tuvuga tujye tuba dukomoye ahagana he muri izi aya. Nyagasana akavuga ati min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, nyuma yo gukurwamo kw'imirage, nyuma yo gukurwamo kw'imirage yasize araze cyangwa se amadeni yarafite, ariko ahangaha ideni riza mbere y'umurage kubera ko ideni ni ukuri kw'itegeko mu gihe umurage ari ukuri kw'ineza. Ideni ni ukuri kw'itegeko mu gihe umurage ari ukuri kw'ineza, n'ukuri kw'itegeko kubanziriza ukuri kw'ineza. Bityo iyo umuntu apfuye mu bigomba gukurwa mu mitungo ye hagomba gukurwamo icyo bitamo onatu tajhiz, ibiri buze kwifashishwa mu ishyingurwa rye, n'ibi byifashishwa mu ishyingurwa rye tuvuga hanga no w'Islamu uvuga ntago ari ya mahema aterwa mu rugo ngo abantu baze gutarama, ababuze aho banywera babona aho baza kunywera, n'ababuze aho bajya guterera inkuru no gushyushyiriza ibiganiro baze kubishyuhiriza hangaha, oya ahubwo ni yasanda ari buze gukenera, niba abandi bari buze gucukura umwobo, niba ni ya nyishyu, niba aho ashyingurwa hari buze gukenera inyishyu kwishyura irimbi, ni bya bikorwa by'ibanze kumukura kwa muganga, bya yasabune bari buze kumwogesha na y'amazi niba bikeneye kugurwa, ibi ngibi nibyo byishyingura, naho bya bindi bya biryo na byaye na za fanta bya bindi binywerwa mu biriyo, ibyo ngibyo mbe usibye no kugira ngo bive umutungo ubusanzwe nta nubwo byemeye muri Islam. N'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam ntigeze ibyigisha abayisilamu, nta nubwo abagaragu b'Imana beza bigeze babyiga cyangwa se ngo babikore, ahubwo baravugaga bati kunna na'uddu ijtima'a 'inda al-mayt min an-niyah, twajyaga dufata ko kujya guhurira abantu no kwicara kuwapfushije, ibyo byafatwaga nko kuboroga, n'uboroga uyu nguyu nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala yamuteganyirije ibihano bikomeye cyane. Bityo umuyisilamu ntiyemereye kujya kwicara ahapfishijwe keretse agiye gutanga inkunga n'ubufasha bwe byo gufata mu mugongo babandi, ariko kujya kwicara no kujya kuganirira no kujya kurya ibyabo no kujya gusaba amazi no kujya kuruhanya arimo atoranya ibyayi cyangwa se atumiza amafanta n'amoko n'ibiki byose nk'aho yageze muri restora, ibi ni haramu muri Islam. No kujya kwicara no kujya guteza icyugazwa, ntabwo umuyisilamu akwiye kujya kwicara nkaho ngaho kwicara gusa, ahubwo agira yagiye gufata gufasha yarangiza agahita afata inzira agakomeza akazi ke, cyangwa se agiye kubaza icyabagoye kugira ngo akibafashe mu mwanya muto agahita akomeza akajya aho ajya mu kazi ke. Bityo mu bivanwa mu mutungo wapfuye harimo ibyo ngibyo bifashwa byifashishwa kugira ngo abashe gushyingurwa, hanyuma byarangiza hakavamo amadeni ye, hakavamo amadeni ye uhereye ku madeni y'Imana, hanyuma ugukizaho amadeni y'abantu nkuko twabibonye, hanyuma byarangira hakavanwamo imirage yasize araze, ibyo yavuze ati runaka n'imfa zahabwa ibi na runaka zahabwa ibi ku mategeko n'amabwiriza twabonye mu miryango y'izungura y'umurage afana, hanyuma iyo birangiye nibwo himukirwa kukuzungura. Niyo mpamvu nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala avuze ati min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, nyuma imirage yasize araze cyangwa se amadeni yari afite yemeje kwishyurwa nibwo babandi babona byari nibyo tumaje kuvuga. Nyagasani ati aba ukum wa abena ukum la tadiruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ababyeyi banyu babari ababyeyi baba mama na papa, wa abnaukum n'abana banyu la tadiruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, mwebwe ntago muzi ngo nindi bafite akamaro habari hano ku isi nejo ku munsi imperuka, ntago muzi ngo nindi uzabasomera idua cyangwa se asigare agira akamaro mu bo mwasize, bityo inyungu ze zibagereho. Mwebwe kuba mutamuzi rero Imana niyo imuzi, ni nayo mpamvu Imana yatanze izungura ikagenera na buri wese icyo agomba guhabwa kubera ko Imana ari izi ngo ninde uzasigara bagirira akamaro. Bityo wowe ntiwemereye guha papa byinshi kubera ko
wibeshya ko ari uzasigara gufashiriza umuryango cyangwa kwitera kubana cyangwa se ngo bihe umurumuna wawe cyangwa se ubihe umwana runaka mu bana bawe cyangwa se n'undi wari wese ntago ari wowe ugomba kugena ibyo ubaha kubera ko ibyo ngibyo bikoze uba usa nkaho wigize nkaho ari wowe ugufitiye akamaro n'ukwiye kwitabwaho kurusha abandi kurusha Imana nyamara Imana yo ibazi niyo yabagabanyije gutyo bityo uramenye utazibeshya ko ushaka kugira uwo kungahaza kubera ko ngo wamubonye mu bwenge kurusha abandi cyangwa se umufitiye icyizere kuruta icyo ufitiye abandi n'ibindi nk'ibyo ngibyo ushobora gupfa nyuma yo gupfa wahundi utarufitiye icyizere akaba ari we uza kugira akamaro no kwigaya nyuma y'uko abonye ko umubyeyi atagihari cyangwa umuvandimwe atagihari cyangwa umufasha atagihari n'ibindi nk'ibyo ngibyo nyagasana akavuga ati faribata minallah ayo ni amategeko y'imana wallahu inna allaha kana aliman hakima mukuri imana niyo umenyi wa byose umenyi w'ikirenga uzi ibyo tutazi uzi ibyihishe n'ibigaragara uzi abadufitiye akamaro n'abadufitiye akamaro hakiman kandi ni nawe munyabugi genge uzi aho ashyira ukuri cyangwa suzi buri kuri ahabugenewe agomba kugushyira n'ukigereranyo n'ingano y'ibyo giye gushyiraho agomba gushyira ibyo ngibyo nyagasa ni ubifitiye ubumenyi niyo mpamvu ari we wafashe uyu mwanzuro wo kugira ngo akubwire uko uzabigenza nyagasa nakavuga ati warakumnisfa mataraka azwajukum kandi muzafate kimwe cya kabiri kimitungo yasizwe n'abafasha banyu illam yakul lahunna walad igihe abagore banyu bapfuye nta bana basize kuba umugore apfuye nta mwana asize ahangaha birangana kuba ari umwana ugukomokaho mwabyaranye cyangwa se umwana yabyaye ahandi uwo wese n'umwana umudamu aramusapfuye asize umwana mutabyaranye yabyaye kundi mugabo uyu nguyu nawe yitwa umwana we icyo gihe iyo ntawe uhari nibwo ufata kimwe cya kabiri cy'imitungo ye aravuga nyagasani ati fa in kana lahunna waladun falakum rubu'u mimma tarakn nibaramuka bari bafite abana babara umwabyaranye cyangwa se babyaranye nabandi ariko ari bo bana babo falahunna falakum rubu'u mimma tarakna muzafate kimwe cyakane mu mitungo basize muzafate kimwe cyakane cy'imitungo basize niba ngo muve muri kimwe cyakabiri mwimukira kuri kimwe cyakane kubera ko nabana bari buze gufata kandi nabo bafite ukuri aha kukijyanye ni n'umwana nkuko twabivuze naho twavuze mbere birangana kuba ari umwana w'ijana ku ijana ukomoka mu maraso y'ijana ku ijana mu buryo bwa direct cyangwa se akaba ari umwana w'umwana umwuzukuru cyangwa se umwuzukuruza cyangwa se ubuvivi uko bamanuka kose abo bose iyo aba imbere yabo badahari bitwa abana bityo umuntu aramutse apfuye akaba nta mwana nta n'umwuzukuru nta n'umwuzukuruza ariko afite ubuvivi icyo gihe aba afite umwana icyo gihe aba afite umwana n'uwo mwana ahabwa agaciro kandi akaba ari gukurikizwa angaha nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati walahunna rubu'u mimma taraktum illam yakul lakum walad aravuga ati nabo kandi abadamu ariko mbere yaho ngaravuga ati min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn aravuga ati ibyo muzabifate icyo kimwe cyakabiri nta mwana cyangwa se kimwe cyakane hari umwana muzabifate nyuma yo gutanga imirage yasize irazwe cyangwa se kwishyura amadeni bariya cyangwa se umufasha yarasize ayo ngayo abanze yishyurwe niyo mirage ibanze kurwemo hanyuma ubone gufata ibisigaye muri ibyo byasigaye abari gufata kimwe cyakabiri cyangwa se kimwe cyakane hanyuma nyagasana akavuga ati walahunna rubu'u mimma taraktum illam yakul lakum walad nabo kandi bazafate kimwe cya kane cy'imitungo mwasize igihe muzaba nta bana mwari musize nkuko twabivuze birangana umwana ugukomokamo weho cyangwa se umwana ukomoka ku mwana wawe hanyuma birangana umwana mwabyaranye mwembi cyangwa se umwana wabyaye kuwundi mudamu nabyo ntacyo bihindura aguma ari umwana ariko icyitonderwa uwo mwana agomba kuba ari umwana w'indowa ariko aramutse ari umwana w'ikinyendaro icyo gihe uyu nguyu ntago yinjira muri uyu muryango kubera ko uyu nguyu ku mugabo ntago yitwa umwana mu gihe ku mugore hejuru we ari buze kwitwa umwana n'uyu mwana aba ari umwana w'umudamu bityo ntase agira uramutse wari umufite nk'uwo nguwo uwo nguwo ntacyo ahindura mu izungura ry'umufasha wawe kubera ko uwo nguwo atazwi atanemerwa atanabarwa mu idini ya Isilamu bityo uyu mwana iyo ahari uyu mudamu afata kimwe cya kane nyagasana akavuga ati
فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم نمرمك مفتي أبانا أبدام وزي متني كل كمية كمناني وزاها بقى كمية كمناني هني ما أمدام هنجاها وها بقى كمية كمناني بيرانغنا كوبا أريبا وينيني تيانغوسى أريبا بيري تيانغوري باتاتو تيانغوري باني إيو uko babangana kose bafatikanya muri iki kimwe cya kane cyangwa se muri iki kimwe cy'umunani baragisangira bitewe n'umubare wabo ntago urugero aramutse ufite abadamu babiri bavuga ngo umwe afata kimwe cy'umunani n'undi afata kimwe cy'umunani hoya ahubwo ni cya kimwe cy'umunani basangira cyangwa se cya kimwe cya kane igihe nta mwana warusize nicyo batsangira mu mategeko n'amabwiriza agenga izungura muri Islam nyagasana kavuga ati min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn nyuma yama imiraje mwasize muraze cyangwa se amadeni mwasize mufashe iyo maje gukurwa umutungo nibwo haboneka habaho izungura nigabana mutungo nyagasana kavuga ati wa in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus umwe fa in kana rajulun nihagira uzungurwa muri mwebwe nyagasani yavuze ahangaha umugabo nazungurwa ariko n'umugore nawe aramutse azunguwe umugore azunguwe ari ikitwa kalala kalala ni wa wundi udafite abo akomokaho ntagire n'abamukomokaho ni ukuvuga ngo afite amashami gusa amashami niyo bavandimwe afite amashami ariyo bavandimwe ariko ntafite abo akomokaho aribo babyeyi nta nabo afite bamukomokaho aribo bana ni ukuvuga ngo avu arimo arazungurwa ari ingaragu idafite ababyeyi idafite n'abana ariko aha yitwa ingaragu mu ingaragu ya kalala muri Islam ariko si ingaragu kubera ko ashobora no kuba yararongoye icyo gihe iyo yarongoye nabyo nta babyeyi afite nta bana nabwo agoma ari kalala bityo uyu nguyu niwe nyagasani agiye kuvuga ahangaha aravuga ati cyase ari umugore nawe umeze gutyo walahu akhun aw ukhtu aramut ariko yarafite abavandimwe umuvandimwe w'umuhungu cyangwa se yarafite mushikiwe niba ari umugabo yarafite umuvandimwe w'umuhungu cyangwa se yarafite umuvandimwe w'umukobwa hanyuma ahangaha nyagasani avuga ngo fali kulli wahidin minhum as-sudus baba vandimwe wa muvandimwe yaba ari umuhungu cyangwa se umukobwa ajya afata kimwe cya gatandatu cyangwa se niba ari babiri nabo bafata kimwe cya gatandatu kimwe cya gatandatu ni ukuvuga ngo ari umwe afata kimwe cya gatandatu ari babiri umwe afata kimwe cya gatandatu n'undi agafata kimwe cya gatandatu hanyuma hano barangana abahungu n'abakobwa kubera ko aba ni abavandimwe bawe muhuje mama wawe gusa ntago ari abavandimwe muhuje mama na papa cyangwa se muhuje papa kubera ko abavandimwe muri Islam ni batatu wa mbere ni umuvandimwe witwa shaqiq ni wa undi muhuje papa na mama wa kabiri ni akhul lab ni umuvandimwe muhuje papa no kuvuga ngo musangiye so ariko mutandukanye kwa mama uyu nawe afata urwego rwo hejuru hanyuma uwa gatatu ni akhul lum ni umuvandimwe muhuje mama mudasangiye papa uwo muhuje mama mudasangiye papa uyu nguyu niwe uvugwa ahangaha ufata kimwe cya gatandatu mu mutungo w'umuntu hanyuma abakobwa muri bo n'abahungu ni wa ngo basaza bawe n'abashiki bawe barangana ni nk'uko ngo karamutse ari umukobwa bari umunabe n'abasaza be bose cyangwa se abavandimwe n'abasaza be bose baba bangana muri uyu muryango bose bafata kimwe cya gatandatu nyagasana kavuga ati fa in kanu akthara min dhalika fahum shuraka'u fi thuluth nibaramuka barenze babiri ari batatu cyangwa bane cyangwa batanu cyangwa batandatu fahum shuraka'u fi thuluth baje bahurira muri kimwe cya gatatu cy'umutungo wasizwe abari cyo babasha baza kugabana umubare wabo uko wabungana uko ariko kose min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin ghayra mudar nyagasani avuga ati nyuma yo gukuramo no gutangwa kw'imirage yasize irazwe nyuma yo gutangwa kw'imirage yasize irazwe aravuga ati awudayni ghayra mudar cyangwa se amadeni ariko iyi mirage n'aya madeni bikaba atari ibyagambiriwe kugira ngo bibangamire abazungura kubera iki kubera ko mu bantu abantu ntago bangana nta nubwo n'imyumvire ari imwe mu bantu hari umuntu ushobora kujya gupfa akareba mu babyeyi mu bana be cyangwa se mu bagiye kumuzungura akaba atifuza ko hari umutungo umuzira agahimba amadeni akareba nka runaka yashaka kugira ngo ahe umutungo akavuga ati ariko nubwo mpfuye nimwandike ibi ngibisha ati mwandike runaka nari mufitiye ideni ry'amafaranga runaka azishyurwe
iri deni rikaba ritari rihari ahubwo ari ukugira ngo ahemukire cyangwa se imitungo itazasiganwa abangaba bamuzungura cyangwa se akavuga ati ndaze runaka umutungo runaka atawumuraze kubera ko yifuza kumuraga ahubwo ari bya bindi byo guhangana n'abazungura be akavuga ati namwe ntacyo nzabasigira byose kanze mbitangemo imirage iyo bigaragaye gutya icyo gihe ya mirage nta gaciro ihabwa n'aya madeni nta gaciro ahabwa ni nkuko nguko aramutse yemeje ko mu bazungura be hari uwari umufitiye ideni hari uwo yarafitiye ideni akavuga ati mu bana banjye nari mfite abana batatu ariko umwana runaka yari yarangurije urugero miliyoni bityo musabwa kuyimwishyura ariko bikaba atari ukuri cyangwa se bikaba bigaragara ko iyo miliyoni atari umutungo kuko yari yaramugurije ahubwo yagira ngo uyu mwana azazungura ariko yabonye na miliyoni ku ruhande bityo abe ahemukiye bagenzi be cyangwa se hari icyo agabanyije mu mitungo bagenzi be acyongera uyu nguyu ibyo ngibyo ntago bihabwa agaciro naho twavuze hose kubijyanye n'imirage n'amadeni hose bidinjiramo aho ngaho bityo mwizungura iyo hagaragaye ko uyu muntu ibyo arimo gukora abikora agira ngo ahemukire anabangamire abazungura nta gaciro bihabwa kubera ko biba bitagambiriye igikorwa cy'ineza ahubwo bigambiriye kubangamira no kwima ukuri kw'abazungura ukuri kwabo nyagasana akavuga ati wasiyata minallah ati iyo niyo mpanuro muhawe na Allah subhanahu wa ta'ala niryo niryo teka muciriwe na Allah subhanahu wa ta'ala niwo murongo muhawe na Allah subhanahu wa ta'ala mwizungura wallahu alimun halim kandi muzirikane ko nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala ariwe mumenyi wa byose ko nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala ariwe mumenyi wa byose kandi akaba na nyirubugenge nyirubuhanga buhebuje na nyirineza ni byiza bigeza buri muntu kuke kandi agahabwa icyo akwiye kandi nyagasani akaba ntawe yahuguza muri mwebwe hanyuma aya ya gatatu nyagasani akavuga ati yastaftuna kaqul illahu yuftikum fil kalala yewe muhammadi barimo barakubaza ngo ubahe umurongo qul illahu yuftikum fil kalala babwire ngo imana nigiye kubihera umurongo kuri wa muvandimwe noneho wapfuye adasize ababyeyi adasize n'abana ariko akaba yari umuvandimwe muhuje so na nyoko cyangwa se muhuje iso kuko uwo muhuje nyoko nyagasaniranyije kumuvuga ibi aya ni nayo n'intandaro yayo ni Saad afanani Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma ubwo yararwaye amerewe nabi intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yaje kumureba isanga Sadi yahwereye hanyuma intumwa y'Imana isaba amazi iratawaza imeje gutawaza imucucagira amazi mu maso Jabir arakanguka Jabir amaze gukanguka intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam ahita abaza intumwa y'Imana avuga ati ya Rasulullah ko merewe nabi umutungo wanjye bizagende gute nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala nibwo yazanaga izi aya nicyo gihe Jabir ntago yari yakagize abana ntabana yari afite nyagasani aravuga ati yastaftuna barakubaza icyo bagomba gukora mu mitungo yabo kuri Allah yuftikum fil kalala babwire ngo nyagasani agiye kubacira iteka anabahe n'umurongo n'icyo mugomba gukora kubava kuri wa wundi ugiye kuzungurwa nta mwana afite nta n'ababyeyi afite hanyuma akaba agiye asize ariko abavandimwe bo kwa se na nyina cyangwa se abo kwa se nyagasani aravuga ati inni mru'un halaka ليس له ولد وله اخت فلها نصف ما ترك nihagira upfa muri mwebwe umuntu naramuka apfuye adasize umwana nubwo adasize n'umubyeyi walahu ukhtu ariko yarafite mushiki we faraha nisfu ma tarak o mushiki we ajya afata kimwe cya kabiri cy'imitungo umuvandimwe we asize ajya fata kimwe cya kabiri cy'imitungo umuvandimwe we asize nkuko twabivuze mu ngaragu zivugwa ahangaha ntacyo bitwaye kuba yaba yarashatse ariko agashaka atari yagira gute atari yabyara iyo atarabyara akaba nta n'umubyeyi asize icyo gihe nabwo afatwa n'ingaragu yo muri mirasi ariko ntago ari ingaragu y'abanyarwanda n'uyu nguyu udafite ababyeyi akaba adafite n'abana iyo rero asize umuvandimwe kwa se na nyina uyu nguyu afata kimwe cya kabiri cy'imitungo ye nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala akavuga ngo wahuwa yarithuha illam yakun laha walad
nibiba nanone ari ikinyuranyo nibiba ari ikinyuranyo upfuye akaba ari umukobwa asize umuvandimwe we asize musaza we nta mwana yari afite nta n'umubyeyi yari afite uyu nguyu nawe aramuzungura ahangaha iyo avuze ngo aramuzungura ni ukuvuga ngo aramutse nta mugabo yari afite imitungo yose musaza we yayitwara aramutse nta mugabo yari afite imitungo yose musaza we yayitwara naho aramutse yari afite umugabo twabonye ko umugabo afata kimwe cya kabiri cy'imitungo iyo wa wundi upfuye mu bashakanye nta mwana cyangwa se wa mudamu apfuye nta mwana yari afite icyo gihe niba twara kimwe cya kabiri niba ngo ibisigaye icyo gihe bihabwa musaza we kubera ko nyagasani iyo atavuze icyo ari buze kugenerwa ngo akivuge mu izina icyo gihe bisobanuye ngo afata ibisigaye ni nk'uko twabibonye ku bijyanye n'umwana w'umuhungu nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo yigeze agaragaza icyo umwana w'umuhungu afata ahubwo yaravuze ngo idhakari mithl hadhul unthayayn umwana w'umuhungu ajya afata ibingana n'ibikubye kabiri iby'umukobwa bityo bisobanuye ngo iyo abantu bazunguye umwana w'umuhungu we ntacyo yagenewe ahubwo afata ibisigaye iyo hari abagenerwa migabane bafashe imigabane yabo ibisigaye byose bijya ku mwana w'umuhungu ni nk'uko ngo tutabibona imbere muri bya bice bibiri twavuze byo kuzungura kuri abandi bafata ibisigaye nyuma yuko abagenerwa migabane bafashe imigabane yabo ahangaha n'umwana arimo nahangaha musaza w'umuntu aba arimo iyo ariwe asize nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati fa in kana tathnatayn falahuma thuluthani mimma taraka naramuka asize bashiki be babiri kuzamura naramuka asize bashiki be babiri kuzamura bajye bafata bibiri bya gatatu mu mitungo by'imitungo yasize bajye bafata bibiri bya gatatu by'imitungo yasize ni ukuvuga ngo umuntu apfuye agasiga bashiki be babiri cyangwa se batatu cyangwa bane abangaba bajye bafata bibiri bya gatatu by'imitungo yasize aravuga ati fa in kanu ikhwata rijalan wa nisaan falidhakari mithlu hadhi lunthayayn noneho naramuka apfuye asize abavandimwe b'uruvangitirane hagati y'abahungu n'abakobwa ni ukuvuga ngo asize ni umugabo asize abavandimwe be n'abashiki be cyangwa se ni umukobwa asize abavandimwe be n'abasaza be bose ni uruvangitiranye barenze babiri batatu cyangwa se ni babiri niyo baba ari babiri gusa icyo gihe nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati falidhakari mithlu hadhi lunthayayn umuhungu cyangwa se umuhungu azahabwe imigabane ibiri y'abakobwa umuhungu azafate ibingana nk'imigabane ibiri y'abakobwa ni ukuvuga ngo umuhungu azafate ibikubye kabiri iby'abakobwa nyagasani ati yubayinu llahu lakum an tadillu nyagasani arimo arabasobanurira ibingibi kugira ngo mutayoba nyagasani arabasobanurira ibingibi kugira ngo mutayoba mugume ku murongo buri wese afate ukuri kwe buri wese afate ibyo yagenewe ntihagire ufata ibya mugenzi we cyangwa se uhuguza mugenzi we iyo niyo mpamvu itumye nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala afata iyi migabane ntayiharire intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ngo iyibagabanye ahubwo nyagasani akayigabanyiriza kuva hejuru y'ibirere birindwi akagenera buri wese akavugamo n'igihe yimuka mu cyiciro ajya mu kindi n'igihe agaruka mu cyiciro n'ibyo ahabwa n'ibyo adahabwa Imana ibivuze kugira ngo mutaza kuyoba mu mitungo kubera ko imitungo irimo irari ryinshi irimo n'amarangamutima menshi irimo na byinshi mu mapfundo ashingiyeho ubuzima bityo mudahawe umurongo usesuye hari igihe mwaza n'amarangamutima muri ya mitungo maze mukayoba ariko nyagasani yabahaye umurongo kugira ngo mutayoba wallahu bikulli shay'in alim kandi mumenye ko nyagasani azi buri kimwe cyose azi wa wundi uzaba uzakira amategeko akayakira akayishimira kandi akayagenderaho azi na wa wundi uzazinga umunya ku mategeko nk'aya ngaya azi na wa wundi uzajya kurega mu nkiko kugira ngo asimbuke aya mategeko azi na wa wundi uzazana ibikangisho kugira ngo amategeko atumvirwa azi na wa wundi uzayakira nk'amategeko y'Imana akamenya ko Imana ari izi bimukwiriye kandi ariyo igomba kumugenga mu byo afata bityo Imana izi byose uzi byose ashimishwa n'ibyo uzi ko Imana izi byose ashimishwa n'ibyo Imana yamuciriye kuko Imana niyo izi iterambere ryawe n'ejo hawe hazaza n'ibikubereye n'ibitakubereye ibyo yakugeneye n'ibyo bikubereye iyi aya murebe uburyo isozwamo n'uburyo nyagasani yasoje muri iyo aya wongere nanone ugaruke kuri za aya
zarangije muri suratu nisa nyagasani azikurikiza izindi aya byiravuga ati tilka hududullah iyo ngiyo izo nizo mbago za Allah subhanahu wa ta'ala izungura no guhabwa buri muntu icyo yagenewe na Allah nuri ya murongo tilka hududullah iyo ngiyo izo nizo mbago za Allah subhanahu wa ta'ala waman yuti'i Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar nawa unduzumvira imana n'intumwa yayo wa unduzumvira imana muri iyi mirongo naya mategeko n'uyu murongo niri gabanya rivuzwe ahangaha akumvira imana n'intumwa yayo yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar imana izamwinjiza mu ijuru ritembamo imigezi ritembamo n'amasoko meza n'imigezi itemba muri iryo juru tajri min tahtiha al-anhar imigezi izaba ari imigezi y'ibinyobwa bitandukanye imigezi y'amata imigezi y'inzoga imigezi y'ubuki n'ibyiza byinshi cyane mu migezi myiza cyane y'uru vangitiranye rwiza kandi rushimishije ruzahembwa abanga bazabahaye mu ijuru khalidina fiha iryo juru kandi bazarebamo ubuziraherezo abazababashije kumvira ibi ngibi wadhalika alfawzul azim kandi iyo niyo ntsinzi ikomeye kurusha indi ntago intsinzi ikomeye ari uko utwara byinshi mu by'umubyeyi yasize cyangwa se umuvandimwe asize ntago intsinzi ari uko wikubira hakagira bumenesha mu bagombaga kubona izungura cyangwa se ukumva kugomba kunganya na musaza wawe cyangwa se ukanganya na mushiki wawe cyangwa se ukumva ko so wanyu cyangwa se afane ukumva ko urugero umugore waso cyangwa se umugabo wanyu kuko ntacyo agomba kubona mu mitungo yasigaye ibyo ngibyo ntago ari byo bizaguha insinzi ikizaguha insinzi ni ukumvira amategeko y'Imana no kugendera ku murongo nyagasana akavuga toma ya asillaha wa rasulahu nawa wundi uzigomeka ku Mana muri aya mategeko kwigomeka no ku ntumwa y'Imana mu yindi mirongo n'ubundi buryo intumwa y'Imana iri bukomeze kunozamo ayo mategeko nyagasana aravuga ngo oyataadda hududahu akanarenga umurongo n'amategeko y'Imana yudkhilhu naran imana izamushyira muri wa jahannama utazima khalidan fiha azabamo ubuziraherezo walahu adhabun muhin kandi azabona ibihano bimusuzuguza azabona ibihano bimusuzuguza bizamusuzuguza hano ku isi bimusuzuguze mu mva ye bimusuzuguze ku munsi imperuka bizamusuzuguze mu mutungo azaba afite yaba ari uyu nguyu yafashe mu buryo bwa haramu n'undi yari afite bimusuzuguze mu muryango nyagasana mu ibihano bimusuzuguze mu muryango abe abeho mu muryango nta gaciro nta n'ishema nta n'ikinyabupfura nta n'ikizere afitiwe kubera ko asuzuguritse bimusuzuguze mu gihugu cye abeho ameze nk'inyeshyamba mu gihugu kandi anabe hameze nk'umushura n'umubonye wese no mu nzego ahagenda hose abantu bamubone nk'umuntu udafite agaciro n'umuseke yamusekere gusa byo kurenzaho ariko nta cyubahiro mufitiye kubera ko yarenze umurongo w'Imana mwizungura n'Imana imusuzuguze no ku isi n'ahagenda hose nawe ubwe yisuzugure no mu rubyaro rwe rumusuzugure kubera ko nyagasene yamuteje ibihano byo gusuzugurika no gusuzugurwa kubera ko yarenze ku mategeko y'izungura iki ni kimwe mu bikangisho bikomeye cyane nyagasani agaragaza kinagaragaza n'uburemere bukomeye cyane bw'icyo cyaha cyo kuba umuntu yarya imitungo itariye akarya imitungo atagenewe n'Imana agatera ishoti amategeko n'umurongo w'Imana mwizungura izi aya ni aya zizakomeza kugaruka cyane mu masomo yacu y'ubutaha kubasha bw'Imana bityo dusaba nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala ko yakomeza kubidushyira ku minzani yacu ibyiza kandi ko yakuduha gukomeza gusobanukirwa amategeko y'Imana no gufata ameza muri yo tubera umuyoboro kandi akaduha ntabwo ari ameza muri yo ahubwo ubwiza bwayo bukatubera umuyoboro kandi tugahazwa n'iby'Imana tukirinda amarangamutima dusaba n'Imana ko yakomeza kudushyira umugisha mu byo yaduhaye Allahu ta'ala a'lam subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik kubasha bw'Imana isomo ry'ubutaha tuzakomeza aho twari tugereje mu gitabo tuzunguza abashakanye نباندي بجيداني نجيه تزادو فتي مجتب وباشب جيمان والله تعالى أعلم وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم